Iyi si tuwe n'ibinyabuzima magana n'amagana n'inyamaswa, kandi buri nyamaswa ifite umwihariko wayo uyifasha kubaho, haba mu kwirinda, kwibeshaho cyangwa se mu kubona ibiyitunga. Ntawashidikanya ko mu bushobozi kamere bw'umubiri inyamaswa zirusha umuntu mu bintu byinshi bitewe n'uko byitwara mu bihe bitandukanye n'imibereho yabyo. Ese ni ibihe bintu bidasanzwe inyamaswa zifite ushobora kuba utazi? Birahari byinshi bitandukanye kandi biba bishobora kugutungura kandi ukumva koko bitangaje ugereranyije n'ubushobozi bwa muntu. Reka turebere hamwe ibintu ushobora kuba utazi ku nyamaswa zitandukanye, haba izo mu rugo cyangwa se izo mu ishyamba. Nkuhaye ikaze, iyi ni Haha Ubwenge TV, ikugezaho amakuru n'ibiganiro bitandukanye hirya no hino bikungura ubwenge. Nkwibutsa gukora subscribe ku muyoboro wa YouTube channel yacu kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu tukugezaho umunsi ku munsi. Ikaze. Ipusi burya niba wakekaga ko igira amajanja 20, ntago ari byo, kuko ipusi ifite umwihariko ukomeye cyane ku bijyanye n'amajanja yayo. Burya umubare mwinshi w'ipusi zifite amajanja 18 gusa. Ku maguru y'imbere ifite amajanja 10, ni 5 kuri buri kaguru, nayo ikagira amajanja 8 gusa ku maguru y'inyuma, bivuze ko ari amajanja 4 kuri buri kaguru. Naho ku mbwa yo nuko imbwa ifite ubushobozi budasanzwe bwo kwihumuriza. Imbwa ushobora kuyirusha ubushobozi bw'ubwonko, ariko ku bijyanye n'imbaraga z'ibice by'umubiri nk'amazuru n'amaso biragoye cyane. Uburyo imbwa yihumurizamo ntibusanzwe kuko irusha kure cyane umuntu. Ubushakashatsi bwemeza ko imbwa ikubye umuntu inshuro ziri hagati y'ibihumbi 10 ndetse n'ibihumbi 100 mu kwihumuriza. Imbwa kandi ishobora gutoranya impumuro z'ibintu bitandukanye, kandi nanone ikaba guhumurirwa ibintu biri mu birometero birenga 20. Reka tuvuge ku bijyanye no gusinzira kw'ifarashi. Ifarashi usibye ubushobozi n'imbaraga zidasanzwe zifite bwo kwiruka ndetse no guheka, ifarashi zifite kandi gashya kadasanzwe mu miruhukire yazo. Ifarashi zishobora gusinzira mu buryo bubiri butandukanye. Ifarashi ishobora gusinzira iryamye kimwe n'uko ishobora gusinzira ihagaze, byose birayishobokera. Britannica isobanura ko uburyo ifarashi isinziramo ihagaze ari ubwirinzi iba yikoreye mu buryo bwo kwirinda ibyago, kubera ko kubyuka biyigora, ihitamo kuruhuka ihagaze. Reka tuvuge ku mutonzi w'inzovu. Umuntu afite imikaya cyangwa se miskere isaga 650 ku mubiri we wose. Urabyumva ute nkubwiye ko imikaya iri mu mutonzi w'inzovu elephant trunk wonyine ukubye inshuro zirenga 63? Urabyumva ute? Inzovu niyo nyamaswa nini mu zigenda ku butaka. Umutonzi wayo uyifasha byinshi nko kurya, guterura n'ibindi byinshi, ukaba ugizwe n'imikaya isaga 40,000. Burya intare nubwo ari inyembaraga, ariko burya ikora yanaruhutse cyane. Navuga ko birenze n'ibikenewe kuko iraryamira kurusha izindi nyamaswa biri mu muryango umwe, no kuvuga izo twita big cats family. Intare ubushakashatsi bwerekana ko mu masaha 28 gusa umunsi ugira, intare isinziramo hagati y'amasaha 16 ndetse n'amasaha 20. ni ukuvuga ko akazi ikora katarenze amasaha hagati y'ane ndetse n'8. Reka tuganire ku rurimi rw'agasumbashyamba. Agasumbashyamba ariko bita girafe niyo nyamaswa ndende kurusha izindi nyamaswa zo mu ishyamba, kuko ishobora kugeza ku burebure bwa metero hagati y'enye ndetse n'5. Birumvikana ko hari n'ibindi bice yitwiga yaba ifite birebire. Kimwe muri ibyo bice harimo n'ururimi. Ururimi rwa girafe rushobora gupima santimetero 45 kugeza kuri 50 z'uburebure, ni ukuvuga ko ari igice cya metero. Urwasaya rw'ingona. Ingona ni igisimba kigorwa cyane no guhiga, kuko biyisaba gutegereza umuhigo mu mazi kubera ko itabasha kujya guhiga imusozi. Ariko burya ifite umwihariko w'uko iyo ifashe idapfa kurekura. Ibiterwa n'uko ingona ifite ubushobozi buhambaye bw'urwasaya mu bijyanye n'ingufu, kuko irusha ibisimba hafi ya byose ingufu z'urwasaya. Burya ingufu z'urwasaya rw'ingona zigera kuri newtone 16,460 ugereranyije nk'ibiro hafi 1,678. Ibi byose bigaragaza ko ibisimba byose byaremwe mu buryo butangaje, binahabwa imbaraga zidasanzwe ku buryo bishobora kwibeshaho. Umuntu nta mbaraga zihambaye afite, ariko yahawe ubwonko budasanzwe bwo kumufasha gutekereza ndetse no kwikorera ubwirinzi. Reka nkwibutse ko iyi ari Haha Ubwenge TV.